Mwiriwe, muraho mumeze mute? Natwe turaho turashima Imana, byose niyo kuri n'ubugingo. Mbese aho muri mumeze neza? Abarwaye Imana ibakize, n'utari wabona ubufasha humura Imana ibirimo. Nimba rero ari bwa mbere dusuye kuri cano iwacu bikora bite, aho twiga utuntu n'utundi mu buzima butandukanye, twiga akamaro k'ibiti bitwegereye, twiga imirire, mbese y'uburyo twabaho mu buzima turimo. Buriya buri kintu cyose gifite umumaro, ntukazace ikintu amazi ngo wumve ko icyo kintu ntacyo cyakumarira. Buriya buri kintu cyose uzacyubahe, kandi umuntu uwo ari we wese buriya wagira icyo agufasha uzamwubahe. Buriya mu buzima busanzwe tujya duhura n'indwara zitandukanye ariko ntitumenye ibyo ari byo. Uyu munsi rero tugiye kwiga akamaro k'iki kimera mubona imbere yacu. Uyu muti cyangwa kino kimera ni umuti mwiza uvura ibintu byinshi. Uyu munsi isobanukirwa n'uwo uri we kugira ngo nawe ubashe kumenya aho uva n'aho ujya, ugere no ku ntego yawe y'ubuzima bw'ejo hazaza. Kino kimera mu buzima bwacu rero tucyita umugombe. Umugombe uyu nguyu urabona ko twanawuhinze ku rugo, ahantu umuntu ahinze gutya mu buryo bwe, ariko urabona ko atigeze awurandura, arawukora kuko azi agaciro kawo. Umugombe ni umuti ukomeye mu buzima bwacu bwa buri munsi. Umugombe uvura ibintu byose bawise umugombe. Umugombe ni iki? Mbese ni umugombe ngiye ngufata nko kwibohora ikintu cy'ingoyi waboshywe mbese n'ukoroga cyangwa ikikubangamira mu iterambere ryawe mu buzima busanzwe. Iyi si tubamo igira ibintu by'imyuka mibi. Imyuka mibi iriho mwa bantu, imyuka mibi iriho. Utabyemera we yiture mu yindi si. Utabyemera hari ibyo yabonye, ubu tuzamwihorere. Turavuga ku bantu bahura n'ibibazo bitandukanye. Akamaro k'umugombe wa mbere rero bivuga iki? Umugombe uragombora. Ushobora kuba wari umucuruzi ukomeye mu buzima bwawe bwa buri munsi, uri wa muntu ufite amaduka, uri wa muntu wari ufite agafaranga, buri munsi ubona amafaranga mu myaka yawe mikeya, ariko amashyari y'abantu utazi, hari unabuzi, ugasanga bya bintu byawe babigiyemo babiteje umuyonga. Mwa bantu mwe, uburozi buriho kandi n'abateza ibibazo bariho, ariko ngiye mbyita isi y'umwijima cyangwa ubwami bw'umwijima butagaragara. Ni ibintu bikorerwa mu ibanga rikomeye kandi bikatugeraho twese ku bantu benshi bageraho, ariko Imana irabanza, ibindi byose bikaza nyuma. Rero iyo ufite icyo kibazo, wari ufite iduka ryawe, wari umucuruzi ukomeye, wabigenza gute? Ni uko ibintu byawe babifunze. Uko bigenza rero, uragenda ugashaka akatsi bita umushyiguro, ushyigura bya bindi bazinze, ugashaka n'umucyuro, ucyura iki? Bya bindi bazinze byawe. Ariko ahangaha harimo akantu gatoya mutabasha gusobanukirwa. Nimba ugicuruza hahandi cyangwa umba waracuruzaga ukabivamo ugakomeza mu bundi buzima,
Uko wabigenza rero nimba waracuruzaga ukabuvamo ukajya mu bundi buzima, wabigenza ute? Ufata ibyo nakubwiye, hariho n'ikindi cyatsi rwihindura, icyatsi bateka kigatukura, n'utubabi dutatu tw'umugombe. Udutatu tw'umugombe ugashaka n'umuhanga n'umunaniro, nicyo bita umukubashingiro. Ibyo ngibyo nurangiza ugende ubikarabe, numara kubikaraba ugende uyungurure ayo mazi, uzamene mu nzira uvuga ati mbacyuye iyo mwaturutse sinjye wabatumye. Uzabikaraho ubundi duhera ku munsi umwe kugera ku minsi 7, imyuka mibi bakuzingiyemo, za mbaraga zose zakubohaga, turi kuvuga ku bantu bakoraga bizinesi zabo zigahomba, ukabona arahombye pe burundu. Ibi si ifite ibibazo. Hari umuntu uvuga ngo gukora ni byiza, harimo abantu bakora pe bagakora ejo bundi agakora agashyiramo imbaraga akaguza, ariko ugasanga ari kugenda ajya mu bihombo. Nimba ugujije bwa mbere ugahomba, ubwa kabiri ugahomba, kuki utabaza impamvu icyo kintu kiri kuba kuri wowe, aho ugatangira n'ubwo wari ufite ugatangira ukabigurisha? Mujye mubaza rero ku bantu b'abacuruzi, n'ubwo buryo mwabikora. Noneho ku bantu baribwa mu nda, hari ukuntu bateza umuntu amadayimoni yo mu nda, ibintu bikajya biruruma ukumva inda irabyimbye, ukumva nta mahoro ufite mu buzima bwawe. Fata umugombe, ariko bibaye byiza umugombe igihe uwufite wazajya ukuramo agafu gakeya, noneho abantu bakunda nk'icyayi ukajya ugitekana n'icyayi ukongeramo agatangawizi. Icyo gihe uba umuntu ufite imbaraga, ukaba umuntu ufite pawa, bya byuka bakoherezaga, kuko kino gihe nta muntu ugitega umuntu ngo amugaburire, ahubwo baratongera. Uwo muti uragufasha kandi ukubaka n'umubiri wawe mu buzima bwawe. Uwo muti umugombe iyo ufatanyije na tangawizi n'amajyani, muzi ko amajyani akenshi avura uburozi bagutamitse. Noneho iyo bakuroze bakagutwara n'ibyo byose, ukajya ukoresha ako k'umugombe ukajya ukanywaho, ubuzima burahinduka, mubwije ukuri ubuzima burahinduka. Abana mu rugo ugasanga babaye, mbese ukabona mu rugo harimo umutekano. Ariko kugira ngo ubikore neza, kugira ngo ubone ko mu rugo harimo umutekano, ushobora gushaka umucyayicyayi. Umucyayicyayi bituma abana batuza, bigatuma umugore atuza, bigatuma umupapa mu rugo batuza, mbese ugasanga ni rwa rugo rw'amahoro, ugasanga muri intangarugero mu mutuye. Ibi bintu rero biba byiza kandi murivuye, bitanze amahoro mu rugo. Hariho n'ibintu byinshi mwikagije muri ubwo buryo, kuko nimba babagabyeho igitero ejo bakabona bipfuye ubusa, urumva rero mwagize gute? Mwigombore. Kwigombora ni iki? Nababwiye ko ari nko kwibohora ikintu cyazinzwe. Ariho nk'abantu ugenda kuriya mu nzu ugaciracira aho ubonye, leta yarakoze gupfa guciragura bikuyeho. Biriya ntabwo aba ari byiza. Umuntu afata igikorwa cyawe yarangiza agashiramo biriya bintu bashiramo, ejo ugatangira ugafatwa n'agakorora ukagira ngo ni enjini. Hano mu muhogo ugatangira ukumva hatangiye kujya habyimba, uko wajya umira ukumva urababara, rimwe na rimwe ukumva n'ugutwi kurakurya cyane. Ujye umenya ko ibyo bintu ari ikibazo wagiriweyo. Urumva rero wakoresheje bino rero, ibyo bintu babahuhira muri ubwo buryo, ntago buriya byapfa kugufata uko byiboneye. Umugombe uyungurura amaraso.
Iyo ufashe umugombe ukawongera n'icyo bita beterave, iriya beterave mubona kuri wa muntu ubura amaraso akagenda biramupango, cyangwa ugasanga yarumagaye kandi arya pe, buri kintu cyose akirya, arya imbuto, arya ibyoroshye, arya ako kanyama, ariko kugira ngo agarure umubiri ugasanga hari ibiri kugenda bimwonka. Ufashe uyu mugombe si wagufasha kuko ibyo bintu bikongera bikaba sumate. Nimba uri umukobwa cyangwa abamama bajya mu mihango bakaribwa cyane birenze ukwemera, fata wa mugombe wakoze neza, ufate n'utubabi tw'inyabarasanya, bibaye na byiza wakongeramo amababi y'icyo bita intare y'irungu. Kuri ba bantu baribwa mu nda mu gihe cy'imihango bakaribwa byangombwa akajya no mu buriri, ibi bintu si biringaniza ibyo ngibyo bikurya mu nda n'imihango yawe ikihuta. Hariho nk'abantu bagira imihango imara nk'icyumweru, hariho n'ibimara ibyumweru 3 cyangwa 4 cyangwa iminsi 7 atari kwa kundi iminsi 3. Ufashe umugombe ukongeramo amababi y'umukunde, imihango yose yasubira ku gihe. Koko mwamenya akamaro k'ibimera mufite. Hari ukuntu uba uri ahantu ukabona umugombe umeze mu rugo rwawe cyangwa mu murima wawe, mubwije ukuri ntuzigere uwurandura, kuko icyo gihe urwo rugo hari ibintu bishyashya byiza baba bagiye kwakira. Uwo mugombe nka gutya ubona utuye gutya mu rugo rwawe, ukibera gutya umugombe uri mu rugo, bari abantu bakunda kohereza ibintu by'imyuka mibi biza gutera mu rugo, ntaho byanyura, kuko umugombe hari ibintu byinshi uhagarika. Ariko bana we, mwajya mumenya akamaro k'ibimera dutuyemo. Abazungu rero baratujijishije batuzanira iby'iwabo, ariko mujye mumenya ko imiti myinshi mubona iva mu bimera. Ni uko wenda we bafite izo za laboratwari kandi bakajya n'imiti myinshi iri likide, ariko byose bituruka mu bimera, sibyo? Uyu rero umugombe, imizi irakora, imbuto zigakora, amababi agakora. Hariho nk'abantu nko mu Bugande, hariho abantu babaho bashika, ariko ibyo ngibyo ni udutabo nagiye nsoma, agafata imbuto z'umugombe n'icyo bita umubazi bakamubariza nyine. Ariko ibyo by'imyuka mibi bakoresha cyangwa umubazi no kwibariza, ibyo ntabwo ari ngombwa cyane, twikomereza ibyacu. Umugombe rero uvura, urabona ari ukuntu uba uri nko mu rugo cyangwa uri iwawe cyangwa mu kazi gasanzwe, ugafatwa nk'ikintu gikubita nko mu rubavu, ukumva kirimo kirakubita kigakubita, mu kanya kikongera kigakubita, ariko icyo ngicyo kivamo cyane. Hariho n'umuntu ufite amavuta wenda yasenze akagusenyera kikavamo, ariko niba gusengera ukabona cyanze kuvamo cyangwa wabuze umuntu ubigusenyera gwa mugani cyangwa, ariko mbere ya byose mujye mumanza mujye kwa muganga, mw'abantu bamenye indwara mufite, sibyo? Ariko mbere ya byose buriya ngo iyo inzoka ikurumye hari ubutabazi bwa mbere ugomba kubanza kwitwikiraho nk'ikibiriti, ugafunga neza kugira ngo ubumara bwe kuza kujya. Ubutabazi bw'ibanze ni ngombwa. Rero kuri abo bantu bameze gutyo, uko wabigenza, icyo kintu rero iyo kigufashe, fata utubabi tw'umugombe ushake n'umushyiguro. Numara gufata umushyiguro
waduhekenyaho akababi kamwe n'akababi k'umushyiguro, ibindi ubisiga muri urwo rubavu, ibyo bintu bizakira. Umugombe rero uvura amaso. Mwari muzi ko umugombe uvura amaso? Umugombe uvura iyo amaso umuntu akuba cyane. Fata amababi y'umugombe, nurangiza ufate igitunguru, nurangiza ufate n'utubabi tw'inyabarasanya, nurangiza ubisekure, numara kubisekura use nk'uhumiriza gakeya, ntuzemere ko umuti ujya mu maso, umere nk'uhumiriza gakeya. Tuno dusatsi mu kinyarwanda sinzi ukuntu mutwita, two turegera umuti ujyamo, noneho use nk'ukaraba, ujye ukarabamo buri munsi, buri munsi ukarame buhoro buhoro. Ba bantu bakuba amaso yabo ajya aba mazima. Hariho n'abantu baba amaso akagira nk'amaso atukuye, ayo maso atukuye bino bintu birabikora. Ushobora no gufata rero ayo mababi y'umugombe, ugafata na karoti ukajya unabiteka, washira mu biryo, no mu biryo bashiramo ngo korakinabo, bigenda bivura amaso y'amatererano. Amaso y'amatererano rero arangwa n'iki? Gukuba amaso, rimwe ukabona haratangiye kuvamo n'ubudodo, buno budodo ukagakurura rwose ukabona ni ubudodo. Ariko niba wagiye kwa muganga bakaguha imiti y'amaso bikanga, wazakoresha buno buryo bwagufasha, kuko ni bwiza mu kwivura ayo maso yawe. Nimba ufite mu mutwe ibintu bigenda bitondagira, uyu mugombe nzababwira n'uburyo babikoresha, ako ngako twe tugasimbutse. Umugombe rero iyo bagutwaye ibyawe, baragutwaye inyenyeri yawe. Inyenyeri muzi icyo ari cyo? Gutwara inyenyeri yawe, umuntu akakuguranira, akaguha igipirate, akaguhereza ibye. Fata amababi y'umugombe, ufate n'icyo bita gisayura, nurangiza ushaka icyo bita icyoganyanja. Aho hantu bagushize, ari abo bajya babwira ngo bagushize munsi y'ibuye, ari abo babwira ngo bakwambukanye inyanja, ari abo babwiye ngo bamushize mu rutare, ari abo bavuga ngo babamanitse ngo hejuru y'ibisenge, ari abo bavuga ngo babashingitse ngo muri za Nyabingi. Iyi miti si ihari, umugombe si uhari ukugombora. Iyo bagushingitse muri Nyabingi, fata akana k'insina gatangiye kuvayo, nurangiza ufate n'umugombe ubikoreshe, ureke utari buveyo. Iyo bagushize mu ibuye cyangwa barakwambukije iyo nyanja rwa mugani, fata gisayura nuko wabikubwiye, ufate icyoganyanja n'umugombe, inyabarasanya ikajya ibura. Mu miti yose mukoresha, waba uri n'umuganga, icyo bita umuhanga ntuzigere uburamo. Nurangiza nimba ugiye gufasha umuntu, koresha ubwo buryo, urebe ko urwo muntu uruzingo rwe rutari bucike. Nimba ari inyenyeri ye batwaye, inyenyeri zagaruka. Ubikoresha guhera ku munsi umwe kugeza ku minsi 7 no ku minsi 15. Niba utari wabona impinduka mu buzima, ntibibaho ariko niyago bibaho. Nimba warakundwaga, fata imbuto z'umugombe ariko zitari zaraba neza, ushake n'ibyo ngibyo navuze nyuma, icyo cyoganyanja niyo gisayura, aho urugaruke. Cyangwa ushake ka kantu twise ngo ni rukundo, ibyo ngibyo ntibigaruka koko. Niba ufite icyo kibazo rero, umva, umugombe ukora ibintu byinshi. Nimba umwana wawe ari waba umwana w'urubunga, fata umugombe ushake n'umuguruka, ujye umutekera mu cyayi, ushire mu mavuta, ubundi ajya anakaraba, urebe ko umwana atazaba muzima. Hano hanze harimo ibibazo mw'abantu, ariko nituba amaso, muhumure, Imana iriho kandi nzi ko ikora, kandi imirimo yayo iracyakora.
Nimba ukunda cana iwacu bikora bite, uzashiraho komenti, ibiganiro byanyu byose ndabibona n'uburyo munyandikira kugira ngo dukomeze twige ibimera byose bitandukanye. Nimba ari ubwa mbere kora follow, sharingi n'umuntu ufite ibibazo nk'ibyo ngibyo kugira ngo Imana ikomeze ibane natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi. Imana ibarinde kandi ibagure muri byose. Ciao ciao.